umwe mu birango bya sinema ku isabukuru baza mu ndwanyi eshatu z'ibihe byose mu gihugu cy'Ubushinwa, kuba imfubyi ku myaka ibiri yonyine, kuba champion mu ndwanyi zimukubye kabiri ku myaka, kuvukira mu bukene bukabije, n'itanura y'izabo yaciyemerera ashagirana kuba Beijing ku iri si yose, umumenya nka Jet Li. Uyu munsi twahisemo kubwira ibigwi n'amateka by'indwanyi kabuhariwe, akaba n'umukinnyi na producer wa filime wamenyekanye nka Jet Li. Turabashimiye kuba mukurikirana Moscow Empire TV. Nitwa Legotia Muhire, mbahaye ikaze. Amazina yahawe n'ababyeyi ni Lilian G, kuri se yitwa Lincoln, na nyina yitwa Zhang Feng Lan. Ubu yabonye izuba tariki ya 26 mu kwezi kwa 1933, avukira mu gace ka Henbei mu majyaruguru y'Ubushinwa mu nkengero za Beijing. Lilian G amenyekanye nka Jet Li, ari naryo zina tujya gukomeza gukoresha. Avuka n'abakobwa babiri n'abahungu babiri, akaba na bucura bwabo. Gusa ariko arimo gishagisha navura koko, kuko ubwo Jet Li yari afite imyaka 2 gusa se yaje kwitaba Imana. Ibi byaje no gutuma umuryango utangira kuba mu bukene bukabije. Ku myaka 8 gusa nibwo impano ya Ushobora technique y'Abashinwa mu mikino nyarugamba yatangiye kugaragara, ubwo yatangiraga gutsindira imidari myinshi muri uwo mukino. Master Wuben ubu yatangiye gufasha uno mwana urukiri muto kuzamura impano ya Wushu. Wuben ariko yanafashaga n'umuryango wa Jet Li utashoboraga kwigondera byibuze n'ifunguro rya buri munsi. Imana ya Jet Li ntiyari isanzwe ku buryo n'abantu bamubonaga kino no mukino wa Wushu batatinyaga no kuvuga yuko arenze na Master we. Mu mwaka w'igihumbi kimwe 1944 nibwo igihugu cy'Ubushinwa cyasuye Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Jet Li yari umwe mu baserukiye igihugu cy'Ubushinwa kuri ubwo. Perezida wa Amerika icyo gihe Richard Nixon yaje kwegera Jet Li niko kumubaza ati, se shaho wa mwana we, urabyumva turamutse umbereye bodyguard nko mu myaka 10 iri imbere nubwo nazaba nakiri perezida? Ariko uyu mwana we ukiri muto ntiyatinye ubushongore n'ubwo akabwiye mu perezida, maze aramubagira koko nk'akaba abandi ati, nkubwiza ukuri rwose perezida, usibye nawe sinshobora kurinda umuntu ubwe ku giti cye. Nenkora nzarinda miliyaridi z'Abashinwa bene wacu cyangwa nkine filime zerekana ubuhanga bwacu muri Wushu. Byarakomero. Ariko Jet Li ntiyari kureka ukuri koko, kuko ku myaka 8 yari igiye gukurikira isi yari igiye kubona Bruce Lee mushya mu ruhando rwa sinema. Lilian G ubwo yinjiraga muri sinema imwe mu makampanis yamamaza muri Philippines, nibwo yabonye iri zina rigoye kurisoma cyangwa se wenda ridacuruza, niko kumubatiza Jet Li. Iri zina ariko naryo niryaje gutyo gusa, kuko Jet Li byaturutse ku muvuduko uyu musore yakoreshaga mu kurekura ingumi n'imigeri wagereranywaga n'indege za fighter jet zinyaruka cyane zikoreshwa mu ntambara. Mu gihe Li byaturutse ku izina rye n'ubundi babihuza hamwe hose biva mu izina Jet Li. Filime nka Shaolin Temple, First of the Region, Lomio Must Die, Once Upon a Time in China, Bodyguard from Beijing, Kiss the Dragon n'izindi filime zamukwe Beijing zimugeze i Kigali kwa yangana katuramumenya koko. Gusa ariko filime ya Kiss the Dragon yaje guhagarikwa mu Bushinwa ndetse hashyirwaho n'ibihano ku muntu wese uzaherera kwerekana iyo filime. Impamvu nahende ni uko ino filime Jet Li akina yica abanyamahanga, aba bakavuga ko kubera uburyo Jet Li akundwa na rubanda batazazuyaza kumukurikiza. Umwaka w'igihumbi kimwe 1998 nubwo yakinaga filime yitwa Leather Weapon 4 yakoreye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yakinnye yirukanka cyane ku buryo kamera zitashoboye gufata neza ibyo yakinaga. Nibwo director wa filime yamusabye gukora uko ashoboye akabisubiramo, ariko akora gahoro cyane bishoboka, yarega kuba koko. Kimwe mu bintu byatangaje Jet Li ubwo yakinaga iyi filime mu buryo rurimi rw'Icyongereza rwari ruvugitse, yagize ati, ubwo nakinaga iyi filime nari nzi amagambo atageze no ku 10 y'Icyongereza. Iyo urumvaga abantu bavuga Icyongereza nageraga ahantu ndi njyenyine maze nkifungirana nkabanza agaseka nkabona gusubira mu bantu. Mu mwaka w'igihumbi kimwe 1987 nibwo Jet Li yashakanye na Wang Kwang, aho baje no kubyana abantu babiri b'abakobwa ari bo Sen Yatiami. Aba ariko nyuma y'imyaka 3 gusa ibyo bashari byaje gushara n'agahararo baratandukanye, ku mpamvu tuza kugarukaho nyuma. Mu mwaka w'igihumbi kimwe 1999 Jet Li yaje kwishumbusha Nina Tritiami Chi hano bya Nyampinga wa Aziya mu mwaka w'igihumbi kimwe 1986 babyarana abakobwa barebo Jade na Jada
mu mwaka wa 2000 Jetri yatoranyije gukina filime ebyiri zari kumwinjiriza gatubutse arizo Crushing Tiger na Hidden Dragon. Iyo ariko Jetri yarabyanze kubera ko yari asezeranyije umugore we Nina Ricci ko atazijya akina filime n'imwe ubwo azaba atwite. Yaramukundaga cyane kandi n'ubu ngubu niko biri. Mwiruka ko Jetri yari atandukanye n'umugore we wa mbere impamvu nta yindi. Jetri yatangaje ko ubwo yashakaga na Huang Kwang yaramukurikiye amafaranga ko iby'urukundo byategereza n'abirota nabyikoza n'umunsi wa rimwe nubwo Huang Kwang yamukundaga cyane. Aba ariko nubwo batandukanye mwaka 2005 ubwo Huang Kwang yashakaga undi mugabo, Jetri yamutwerera akayabo k'ibihumbi 50 by'amadolari ya Amerika. Aya ni hafi miliyoni 50 mu Iwacu. Aho ubanza aho yaramukurikiye yaramwishyuye akanamwungukira. Ese buriya wari uzi ko Jetri atajya yoga amazi akonje? Ibyo byaje no gutuma amara ibyumweru bisaga bibiri atoga habe na pasiporo. Ubwo yajyaga kwiga byinshi ku idini rya Buda muri Thailand kubera ko atashoboraga kubona amazi ashyushye. Jetri buriya ngo ni n'umuhanzi w'indirimbo, afite indirimbo yitwa The One Song. Yavuze ko filime ye adakunda atazijyana akunda ari yitwa The War. Jetri afite umutungo ubarirwa muri miliyoni 150 z'amadolari hamwe na private jet eshatu n'imodoka zihenze zitagira ingano. Jetri kandi kubera ubuhanga budasanzwe muri Wushu hari kata yahimbye ku giti cye yitwa Chang Kwan na Fang Zon n'izindi nyinshi. Jetri kandi afite foundation ikora ibikorwa by'urukundo byo gufasha abakene. Ngayo nguko Lilian G mwamenye nka Jetri abo kwa yanga akamwita Agakuba. Iyi ni Mascot Empire TV, iki ni igisata cy'inkuru zibyaranze ibyamamare mwagiye mukunda. Nanakubutse gukora subscribe niba utarayikora ubasha kubona izindi nkuru tubagezaho. Iyi nkuru mwagejejwe ku ruhare rw'ubushakashatsi bwakozwe na Maxime Hirweme utunganywa na Staro Technology na hongeye wagezweho yabagezagaho nitwa Legotie Muhire. Turabashimiye, nta ubutaha.